utari harabwiye n'iki ariko byagenze mubaze nawe ko byagenze umukobwa wawe ngira byagenze ute wo nje namubwanga nareka gutora ibishimbo hanzana ibivogonyo rirerire ema anahembwa nta soni reba ubugimbo gisa ninde ari kwakubura usibye we nta mazi ari munabuze n'amazi niyogera none nakuza ansakuriza ntiwavuze ko wanyu mufite robine se none se njye nshinzwe kwiterera amazi kuri robine nkajya kuyashyira muri dushe isura reba ukabona umukozi atari umwana nk'undi nose ntagahembwa jya ushyira mu gaciro umenye ko nawe hano uratari iwanyu jya umenya ko iwanyu n'amazi n'ibyo kurya kugira biboneke biba byagoranye biragoranye ariko hano kwa mamake ntago bigoranye nyine jya umenya ko isari gatebe gatoki oya najya none ngenda njye mvunikana ibasa n'amazi naberekana muri dushe kankubaze kuba uri hano kwa mama wanyu iyaba utari kwa mama wanyu ubona uri waragiye gukora akazi ko mu rugo basi kugira ubone amarariro cyangwa ubone indamuko imuhira ntago ari uko tubayeho nta soni kubera kuri kwa nyoko wanyu babakire umve nanakicara ahubwo nanzanira intebe niyicarire ayikuzanire ayinzanire nyine ariko genda yewe abakozi bo mu rugo bujya baragowe dore akazi ntakora njyewe Mireye ninde baba bakaguhaye ubu ni se wowe oya nta baba bakaguhaye ntako nakora none se mabuje ahora bivuga hiki navuze ngo nimurekera aho mukuru usakanga gira iki bikemura ibyo kiremfera bisamaranye oya inshuti yanjye iraharenganira every time buri gihe baba bari kumutonganya ikibazo mfite nuko ari inshuti yanjye baba bari kutonganya nawe mabuje nzi neza kuteye neza gutya nzi neza kugira umutima mwiza abana bawe bagakora ibintu nka biriya nawe ukabashyigikira aho nimba ufite ikibazo rero vaye mu rengano ubwo nitujya mu nzego bizagenda ati mu nzego we nande erega jya umenya ko na leta yahaye abakozi agaciro k'umuntu kandi ujya umenya ko haba hariho uburenganzira bwa muntu mabuje noneho ngewe Mireye ndi umuntu ubuse aba ni abakire n'abatindi nyakujya ni injyabirizi ntabita abakikofu ari mabuje aho ntacyo yitaho ari abana bita ngo ni abamukuru warera ntacyo bitaho ubuse ko si inshuti yanjye kuko izaba hano izabisha cyakora ni ukumushakira aho agomba kuba kutavuga bite byawe nziza ndakureba iki hari undi nareba atari Kevin ajyanye mwirwa muvugana abantu benshi bazi bavuga bambaza ngenda barambiye ibyo bintu muzo mubireka ese ubundi ni cyo kiyamamuzanye ni ibishimbo ni igiki njya kimizanye n'ibintu kwicira mvakana bagabanya amagambo Kevin nakenewe cyane ndetse rangiye muzo mugaguma munsakuriza ngiye kana nigendera mu byo ahe ngenda narambiwe niba umukobwa yarakunze umusore yagomba kuza kubimwibwira njye ntabwo nzaza nkomeza nza buri gihe nza nk'abantu batinde mama rero uko mfite ikibazo kisa kimeze ute mwana wanjye kagira inkuru noneho banzo uhamagare papa mbabwire ikibazo mfite ese ni ngombwa ngo na papa baba bahari papa teta okay ngwino hano hari ikibazo dufite umwana we yakikunganirije Cye kibazo mwese ko mbona mwatangiye. Hari ikibazo nyine turi kwigaho umwana kikunganirize ahari bene icyo bakikora. Nawubwira rero umukobwa mwiza. Papa rero umuhungu dukundana. Turakundana kandi namukunda cyane. Murakundana cyangwa waramukunze? Turakundana. Murakundana. Uwo muhungu yaba yitwa nde? Kevin. What? Kevin. Ito Kevin. Yitwa Kevin. Nizere ko ni Kevin wa undi uza kudutwarira imizigo se? Yego. Kuko ngewe Kabera n'uburyo meze kuko Vanessa nagukundaga ariko nibaza ukuntu ushaka kunsebesha. Kevin wikorera imizigo? Ugeze ku rwego rwo gukunda umuntu wikorera imizigo? Ubwo rukundo rwaba rushingiye kuki, rwaba ruhagarariye kuki? Koko, I mean that. I'm not understand. Narize, naraminuje, mfite amafaranga, Vanessa warize.
gufata umuntu just ntabwo mbyumva. Mama Teta n'uyu nguyu manzi uri kumubona agomba gushaka umukobwa wize ufite amafaranga ko nabaza bayafite. Imagine umukobwa wanjye w'imfura Vanessa ngo ngiye kumuhereza umuntu naba ngushishana no dore ngaba na Teta ubwe dore ngura Teta nguriya Teta uriya nawe ubwe ntabwo yakora ikosa nk'iryo. Umva kwanza mwese silence nta kintu narenzaho ntabwo nakubana. Manzi nawe isiko gende agushyiremo ibikoroni ndumenye abantu bahurira ejo ushobora gura n'umwana w'umukobwa mukene ukamukunda nawe bakakugira nk'uko bari kugira Vanessa mwana wanjye ratankureye gukunda nawe kubwenge sinzamera nkawe. Shami waretse tukagenda cyangwa kintu suka tugezeho tugiye. Sha mwana mfite ikibazo pe. Papa Teta yamfunganye umutwe. Sha yamfunganye umutwe pe nabuze icyo nakora. Sha yamfunganye umutwe pe umwana ari kurara ataryamye nabuze uko nabigenza pe. Se byagenze gute nabuja? Sha byinkorera. Vanessa yakunze umusore. Ariko ise yamfunganye umutwe ntago ashaka umusore w'umukene pe. Nabuze uko nabigenza. Nabuja ihangana. Ntabwo ukunda ari amafaranga kandi ntabwo ukunda ari ubukire nyine. Wowe ni shyigikira abana bakundane, urukundo ntabwo ari amafaranga. Wowe shyigikira abana Vanessa akundane n'umukobwa yakunze. Mumeze muteze mumeze neza. Reka niki usanze ndi kuganiriza umugore wanjye ibibazo mfite mu rugo. Bagenze ute? Sha umwana yakundanye n'umusore nene se yamfunganye umutwe unashaka ko umukobwa yangajya mu bakene ibiki n'ibiki yewe intambara ni yose pe. Ahubwo ngiye inama nk'umuturanyi umwana wanjye yakundanye n'umusore none se yamfunganye umutwe ngo ntashaka ko umukobwa bajya mu bakene kandi urebye twashakanye nta n'irumiya dufite ariko ibyo ntabitekereza nawe yagaciro nk'umuturanyi wanjye rero nama. Ariko noneho akaga karagwira. None se gukundana n'umuntu ni ikibazo? Kihoresha nabuze uko mbigenza none. Ese ikibazo ari amafaranga cyangwa ni? Ikibazo afite nuko umukobwa wanjye agiye kubana n'umwana w'umukene.